Umva man, njye urabizi ko nakuriye mu kiraro, nkurira ishyamba, ni neza. Erega iyo wambaye neza abantu bakubonamo kuri umuntu mwiza, kandi njye ndi umuntu mubi. Dore iyi foto, iyo foto ni iy'uwo musisita. Njye ndi umuntu mubi, sibyo? Ndakubaza ngo Gusa nyine- uzahari se? Gusa uri kumva hari umutipe bakundana, uri kumva? Ubundi kwa gatanu. Mbese mwana sha, ubu se ndakugiriye inama mwana? Cyane mu akanama mwana, kame karamfasha. Nakagutamo rero njyewe. Oya mwana, uramutse umumboneye byibura gatoya, gato gusa, ukambwira ko wamubonye, ntanakugurira wa. Mbwira ngo ibyo bintu uba uvuga ni ibiki? Oya, ibyo bintu uvuga ni ibiki? Oya, cyane. Sema ntabwo na n'ubu ntabwo uramwumva. Namwumvishe man, ndamwumvishe. Uramwumvisha? Ndamwumvishije. Rero buriya Ariko uwo ari we wese ngomba kumu Basi wowe ufashe Oya, gira telefone, ufashe telefone njye. Sha man, reka nkubwire rero, buriya mu buzima bubaho, habaho ibintu byinshi bigorana mu buzima. Gute se man? Urabizi ko twese twakuriye imihanda. Sha, ibyo ndabizi, ndanabimenye. Nubwo bigerageza bikanga, wowe ukanga kwitera ibyango kugira ngo batakumenya, abantu keretse bose bazi ko uri bandi, kandi njye bazi ko natari byo, uri kumva? Bitewe n'uburyo mbahindurira, uri kumva? Hari umusisita wananiye. Umva man, njye urabizi ko nakuriye mu kiraro, nkurira ishyamba, ninkurira imihanda, sinshobora kwambara neza. Erega iyo wambaye neza abantu bakubonamo kuri umuntu mwiza, kandi njye ndi umuntu mubi. Dore iyi foto, iyo foto ni iy'uwo musisita. Njye ndi umuntu mubi, sibyo? Ndakubaza ngo Gusa nyine- uzahari se? Gusa uri kumva hari umutipe bakundana, uri kumva? Muri iyi minsi mwana, amaze iminsi ntabona chérie, sinzi ikibazo cyahabaye. Izi minsi utabona chérie? Ndamuhamagara kuri phone ntayifate, then mbega ni kompoze. Ni kukuze. Ariko umfashije iki se mwana? Umfashije iki ubu ngubu? Usajya ngufashe iki mushuti? Mfasha dushake chérie mwana. Ushaka umushaka se? Tujye home turebe niba namubona, ndamukumbuye bya hatari. Ugere no mu rugo. Ndi kwa gatanu hari ahantu bajya gutemberera ku mazi ku kiraro, kandi byanga byakunda ndamushaka. Uramushaka? Ndamushaka. Amafaranga? Nta by'amafaranga mwana, ubu nawe tuziranye, twakoranye, twagera mu kabari nkakugurira inkoko tukanywa inzoga, icyo kibazo? Ntacyo, ubu ari weho ndabyemera. Naribi nanjye ndaba mpari. Ahubwo si man, harya umunsi ku cyumweru? Umunsi ni ku cyumweru. Harya ari bujye gusenga? Mbizi neza ko kwa gatanu nibwo baza kugira. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Nshaka kugira ngo mve hano Baba wampaye bari impundu. kumwe, baba bari Wampaye kumwe, impundu baba bari kumwe. Sibyo? Baba bari kumwe. Baba bari kumwe. Mba rero mwana, nako musirikare, ukuntu byifashe, njyewe Kabirizi nkaba ndi ikirara cyakuriye imihanda, ntabwo ibyo bintu ndi kubyumva ukuntu ari babiri kandi ukaba ushaka ko tumukuzanira, none uwo mutipe twasanga arenze kuzo. Amaye nka da. Si byose. Numva yagusajije mwa. Oya mwana, maze iminsi ntaryama, ntabwo nsinzira kubera icyaha. Uramubuze burundu burundu? Reka dutakare mwana. Utakare. Sibyo bya. Sha nyine ndamushaka tu. Umva Ibyo mwana. kuvuga ngo wowe bari kumwe ngo yarize, ibyo ni ibikize? Nanjye ndaba mpari. Ariko man, Babiri kubw'amahirwe bishoboka. y'umuntu cyangwa se inyamanza inyerera ikagwa mu masaka ikajyanaga hejuru, bakavuga ngo ntabwo iri kuyarya, hagiye twaza guhura ari wenyine. Ubundi hano niho mba naje gufatira akayaga ahantu y'abantu. Nkaba nungana ucyamana. Ahubwo tugende. Tugenda kabisa. Mbese mwana sha, ubu se ndakugiriye inama mwana? Cyane mu akanama mwana, kame karamfasha. Nakagutamo rero njyewe. Oya mwana, uramutse umumboneye byibura gatoya, gato gusa, ukambwira ko wamubonye, ntanakugurira wa nawe ukaraga. Harimo n'ubuceri. Shaka n'ubundi nta ngomba kugishyikaho. Umva Nari man, ngarutse njyewe kwa musirikare, ikintu nakubwiye cyo, uri kumva? Niba uri umukire, njye sindi umukire, amafaranga ni ayawe. Njye nzagufasha ariko uburaro. Oya man, kufasha uzabireke, kuko niba njye narakoreye imihanda, nkakurira imihanda, nkakurira ibiraro, nta kintu waza umbwira. Man, wallahi sinifuza gusubira mu ki. Ah, umva nyine. Mbese None se basha, muva murimo gusakuza aho ngaho, byagenze gute man? Mbaruye mu ndabure, muze hano bereke mu ndabure neza twumva. Ah bro. Umeze bite se? Fresh se. Ah, ni fresh. Aramake mwana. Basha, ni neza. Oh, icara hano nawe. None se man, harya ngo bakwita ndera? Bakwita. Njya nkubona ucamo muri karitsiye nyine. Uyu nguyu watangiye no kumerekaho amabuye waraye. Pole, man, pole. Mbwira wicara. Njyewe ubusanzwe ni umuti. Ijya umutinya. Ubu baragutinya, barahabye abantu bose mu muhanda. Wowe se? Cyane ni pani pani nk'ibisanzwe. Ni pani pani. Pani pani. None se ubundi njye nicare hano nabumvisha igihe mwagereye hano, urumva sinzi umusisi mwavugagaho ngo nyine ngo chéri wawe sinzi ukuntu byagenze. Cyane rero man, muri iyi minsi hari umudemu nari nakundanye nawe, ariko nari maze iminsi namuvugisha kubera phone ye nyishyiraho nicemo, najye n'iwabo simubone. Ubwo rero sinzi ukuntu nari ndimo nganiriza mugenzi wanjye ngo mubaza niba hari aho yamubonye. Ngo bamwita jya umutinya mwa. Jya umutinya. Ako ni icyamamare. Ni icyamamare. Siko abantu bose bamutinya, ariko nanjye ndanagutinya man. Aha. Birenze man. Nuko rero Nuko rero chéri wawe ngo umaze iminsi mutavugana. Cishe itangazo se. Itangazo sha nuko radiyo yanjye ejo bundi bayifunze. Iyo batayifunga njye mba ngiye kukunyurizaho itangazo. Ubinkoreye. Cyatangiye. Nako cya cyana cyawe. Noneho rero njyewe kubera ko namuzi wasanga tugenda Oya, tunabona. njye ndamukwereka, namukweretse ku ifoto. Harya ubwo Uyu nguyu urumva? Ariko byanga byakunda ebana. Umva noneho nyine. Bityo. Man, njye ubu ngubu naje nta mikino mfite, ndashonje, shaka amafaranga. Wowe ushaka amafaranga. Shaka amafaranga njye nta Ujya telefone. Reba ukonduka. Ujya telefone. Nyine ndakubwira, reba ukonduka, nta telefone mfite. Uri kumva? Njye nta telefone mfite. Urazi? Ehe. Genda ndagukorera, ndamanza nkugurire telefone. Nimara kukugurira telefone, amafaranga yose nzajya nyaguhereza kuri telefone kugira ngo batamenya ko njye nkorana nawe. Umpamagara ati nakubiswe, nkushiriraho. Umpamagara ati nakubiswe, nkushiriraho. Ubundi eba. Wowe ahubwo ni ukuri kunyerera. Ni ukuri naze munyereke ukimbira ati nturinge. Reka nyine, reka Nahita- tube tuganira ariko wabona isaha ubundi ni izi ngizi, uri kumva? Isaha ni izi, hari igihe wahita ubona Ah, harya ubwo none se kuri phone ntabwo ujya umuhamagara ngo yitabera? Njyewe turavugana, uri kumva? Turavugana nta kibazo, ariko man, yo mubwiye kuza mu rugo kandi byibuze amafaranga amaje kundya ntabwo byabura nk'300,000. Arambwira ati ndarwaye man, dore nguyu, n'uyu nguyu sisi, umva se, umva se. Se bimeze bite? Ariko kuba udasuhuza umuntu, kuba udasuhuza umuntu ni ukubera iki? Mbese kuba unyiryaho byagenze bite? Ndaguhamagara ntuvuga, ndaguhamagara ntuvuga, bimeze bite? Umva se kazimana. Ubwo mufashe ikintu kimwe. Ufashe ikintu. Ntabwo wabona rya toroshi ry'abanyerondo wenda agenda amurika arebe ko yamubona. Nibyo ushaka. Kuri aya manywa se? Ngombwa nyine. Oya, ahubwo ngiye kwiyambaza Ahubwo abanyamakuru. reka nkubwire, ngira inama nyanama ngiye kukugira. Urumva ari ibintu nzi, si uyireba ni umuhanda murawureba, Urabubona. Muzamuke mukomeze. Sinzi umusisi muri iriya minsi nigeze kubona nyine mo hari haruguru pe. Bari kumuhanya. Mwa ndebe mbonye iriya gare rinyuze ako kari akanyuzemo, nuko noneho muramusanga hehe? Mwebwe mukomeze mushakishe. Nanjye ngiye kuvuga ngo muramusanga hehe kandi nta naho nzi, nta hantu nzi muri bumuze kumusanga. Mwebwe mugende mushakishe tu, ariko ndizera neza ko muri bumubone, sibyo? Twajya ngo muri pani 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 pani. cyane hari ngaho mukomeze. Cya bro, urakoze ku ntama ungiriye. Mukomeze. Muzamuke munyure iyo nzira. Reka tugereyo turebe ko. Nimugereyo. Urugendo ruhire. Mbafatiye kurya uburyo. Cyane. Nanjye reka ndenge pingiye. Uwakwicara muri iyi nzira. Se aratubeshyera. Yaba ari sawa. Yaba ari hano se cyangwa? Hari igihe bana ubundi baca umugani mu Kinyarwanda ngo abahigi benshi bayobya imbwa uburari. Wasanga tubeshya. Waca. Reka duce aha ngaha. Niyo kata. Niyo kata. Ariko mwana, buretse. Nta majwi uri kumva man? Mbwira ngo ibyo bintu uba uvuga ni ibiki? Oya, ibyo bintu uvuga ni ibiki? Oya, cyane. Sema ntabwo na n'ubu ntabwo uramwumva. Namwumvishe man, ndamwumvishe. Uramwumvisha? Ndamwumvishije. Rero buri. Ariko Uwo ari we wese ngomba kumutabara. Reka tugende. Reka tugende, ntabwo nasigara no. Ntabwo Nanjye ntabwo nakwita. Ya. Ayiwe, baranyishe. Oya, narababwiye. Inshuti yanjye, mama yanjye we, mama yanjye we, mama yanjye we, baranyishe. Mama we, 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 baranyishe. Mama, iruhangura ni pesa yanjye, mama. Mama, reka, mama, mama. Ngira ko nkubwire. Oya, njyewe narakubwiye zirika inkuru. Mama yanjye, mama, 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 mama. Icyo nkubwiye cyo Mbega umuntu ibintu musirikare ayanjye. Humura weho, ndagushyira kuri telefone. Ayanjye cyangwa mitemurya. Nabikubwiye. Ayanjye cyangwa mitemurya. Oya, oya. Ayanjye cyangwa Byihorere mitemurya. ibyo ngibyo, ibyo Oya, ndakubwiye ngo ayanjye cyangwa mitemurya. Nta ribi, ndayakohereza kuri Ya telefone. Miami. Ndaguha kuri telefone. Umva musirikare, twarabanye ariko. Bro, nta bwoba njya ngira. Twarabanye nyine, manzi mwere. Humura, humura. Ya. Humura ariko. Man, yame, yame, yame cyangwa murya. Yame, oya, yame, yame. Ariko. Amalala, enjaga, ebikoola, Ndekera umwana wanjye wowe. Namuretse. Ukumva? Okay. Ndekera umwana wanjye wowe. Okay. Ntabwo bindeba. Niko mama. Ni chéri wanjye we, ni chéri wanjye. Ihangane. Ariko mwana, kubera icyo abantu beza batakibaho. Abo basenzi bagera. Chéri. Chéri, Bagiye. bamwishe we, bamwishe. Ntabwo bamwishe, ni muzima. Aracyahumeka. Aracyahumeka. Wowe. Aracyahumeka. Chéri. Chéri, banamuboshye pe, ese ubu Muhambure koko. sha, muhambure. Chéri. Bamwe mu bagushimuse hari abo wamenyamo. Hari n'umwe wamenye? Eh? Ntabwo ubazi. Ese ubundi wari waragiye he? Abo we, reka tumujyane kwa muganga. Tumujyane kwa muganga. Tumujyane kwa muganga pe. Turamujyana. Bamwishe.